Nubwo Ekwueme yakundaga Ihuoma byimazeyo, yemeye gushyingiranwa na Aurore kugira ngo yubahirize icyifuzo cy'umuryango we. Icyakora urwo rushako ntirwigeze rugira amahoro. Aurore yari akiri muto mu mitekerereze kandi yariraga buri gihe cyose bahuye n'amakimbirane yoroheje. Ku rundi ruhande, Ekwueme yakomeje gukunda Ihuoma. Kubera kutanyurwa kw'abo bombi, Ekwueme yari asanzwe azwiho kugira umutima mwiza, yatangiye gukubita no gutuka Aurore, ibintu byamuteye ikimwaro n'agahinda. Kubera gushaka gukiza urugo rwe, Aurore yagiye gushaka umuti w'urukundo, love potion cyangwa se inzaratsi mu Kinyarwanda, awa Ekwueme. Ariko uwo muti ntiwakoze nk'uko byari byitezwe, ahubwo watumye Ekwueme asara. Aurore yahise ahungira mu wundi mudugudu atinya ko abaturage bazamugirira nabi batekereza ko yabigizemo uruhare. Mu gihe Ekwueme yari yarasaze, Ihuoma we ntiyahwemye kumwitaho kugeza akize. Ibyo byatumye urukundo rwabo rurushaho gukomeza. Aurore amaze kugenda, Ihuoma yemeye gushyingiranwa na Ekwueme, ariko ibyishimo byabo ntibyatinze. Umupfumu w'umudugudu witwaga Anyika yahanuye ko Ihuoma atari umuntu usanzwe, ahubwo ko ari imana y'inyanja, sea goddess. Yaje kubaho mu ishusho y'umukobwa mwiza. Ikindi yavuze ni uko umugabo wese uzamushaka azahura n'ibibazo, kuko umugabo we w'ukuri ari Sea King, umwami w'inyanja, umufuhira cyane kandi atazigera yemerera undi mugabo kumushaka. Anyika yanasobanuye ko ariyo mpamvu Emineke na Madume bapfuye, anaburira Ekwueme ko nawe azapfa naramuka ashatse kurongora Ihuoma. Anyika yasabye ko aho kumugira umugore we, Ekwueme yamugira inshoreke ye, concubine, akabana nawe nk'umukunzi ariko adafite uburenganzira busesuye bwo kumugira umugore. Ariko Ekwueme yaravuze ati: "Nzashyingiranwa na Ihuoma uko bizagenda kose." Yagiye mu wundi mudugudu gushaka undi mupfumu witwaga Ogtrumbe. Uwo mupfumu nawe yemeje ko ibyo mugenzi we Anyika yavugaga ari ukuri, ariko avuga ko azi uburyo bwo kuboha cyangwa se guca intege izo mbaraga no kuzihagarika, maze umwami w'inyanja ntazongere kugira uburenganzira kuri Ihuoma, bigatuma abuza Ekwueme kumushaka. Ekwueme yarishimye cyane maze atangira gukusanya ibikoresho bizakenerwa muri uwo muhango. Ariko ku munsi nyirizina wagombaga gukorerwaho uwo muhango, habayeho ibyago bikomeye. Ekwueme yarashwe umwambi wari urashwe n'undi muntu utagamije kumuhitana, ahita apfa. Ihuoma yasigaye mu gahinda gakomeye cyane. Aha ngaha ntabwo twasobanukiwe neza ko ari umwami w'inyanja waba warabigizemo uruhare kugira ngo Ekwueme atazakora ubukwe na Ihuoma. Icyakora urupfu rwe rwatumye abaturage ba Omokachi, mu gace aba bose bari batuyemo, barushaho kwemera ko Imana n'imyuka basenga bifite imbaraga zikomeye.